ikiremwa muntu kigizwe no kwibaza. Hari ibyo twibaza tukabibonera ibisubizo, ibindi bikarangira nta bisubizo byabyo tubonye. Ese bakubajije inkomoko ya buri kimwe ku isi wavuga iyihe? Bakubajije se ikintu wakura ku isi ukubaho kw'ibintu byose kugahagarara wakibona? Ndabasuhuje, mbahaye ikaze mu kiganiro icyazabwenge igice cya kabiri. Duheruka mu gice cya mbere tubona abahanga bagiye kujya impaka. Twabonye ko izo mpaka zari impaka ku biriho, le débat sur l'être. Abo bahanga babanzirizwa na batatu b'ibirangirire muri iyo mu Bugereki, bakaba bari batuye ku musozi umwe ukitwa Mire. Mu biganiro byacu bitaha tuzabagezaho amateka yayo, tubibutse ko bibazaga icyatangije isanzure, buri wese abyumva ukwe. Muri iki gice cya kabiri turarebera hamwe umuhanga umunyabitekerezo Thalès w'Imire n'icyo yafashe nk'aho ari cyo cyatangije byose kandi gihatse byose. Ibyo tugiye kuganiraho twabikusanyirije mu bitabo bitatu bitandukanye: La philosophie grecque cyanditswe na Werner, Histoire de la pensée antique cyanditswe na Chevalier, na Précis d'histoire de la philosophie ancienne cyanditswe na Émile. Tunareba filime mbarankuru Life and Philosophy of Thalès yakozwe na Solomon Zweig. Abahanga bo muri iyo le philosophie baritegereje babona ubumwe n'iyuzuzanya la harmonie mu biriho kamere, babona ko atari ubugiraneza bw'impanuka bwabishyizeho, nyine babona ko bigomba kuba atari ibintu byakozwe ku bw'impanuka. Bw'ibyo byabasunikiye mu bushakashatsi bw'ikintu fatizo gisigara uko cyahoze, kitahindutse nyuma y'uko ibindi byose byahindutse. Thalès w'Imire, mwibuke uyu ni umwe muri ba bahanga batatu b'ibirangirire muri iyo umucuruzi, umuntu wa hafi muri leta, inzobere, umwenjeniyeri, umunyamibare, umwastronome n'inzobere mu by'inyenyeri. Thalès w'Imire yabayeho hagati ya 625 na 547 imbere y'ivuka rya Yezu. Kaba umwe mu banyabwenge barindwi mu Bugereki bwa kera. Yavuzweho ibigwi byinshi bitandukanye nko guhanura ubwira kabiri, l'eclipse, gushyira hamwe mu mahame y'imibare nka le théorème de Thalès n'andi mahame y'amashusho ngero n'ibinyampande, géométrie. Gusa nta gitabo na kimwe yanditse, byose ni ibyamuvuzweho n'abahanga bamukurikiye. Ibiri ukuri cyane ni uko akomoka mu bwoko bw'abafoenisiye, akaba umunyapolitike waharaniye ubumwe bw'abanyayiyoni, akaba n'umuhanga mu kuyobora abasirikare. Hari igitekerezo kimwe cyamwanditsweho kigaragaza itandukaniro rye mu gutekereza, kigira kiti: ubwo yari ayoboye abasirikare yageze ku mugezi ufite ubujyakuzimu burebure butamwemerera kuwambuka n'amaguru, we n'abasirikare yari ayoboye, kandi nta n'uburyo bwashobokaga bwo kubaka ikiraro, yewe nta n'ubwato bari bitwaje. Nuko afata icyemezo, ategeka gukambika ku nkombe z'uwo mugezi, maze bagatangira gucukura umuferege wundi iruhande rwa wa mugezi, ubundi bakawuhuza na wa mugezi ku buryo uhera haruguru ufatiye kuri wa mugezi ukamanuka kugera mu ntera runaka ihagije, ukongera ugakata ugahura na wa mugezi. Kugira ngo ubyumve neza kwagusaba kwifata mu mayunguyungu, cyangwa ugatekereza wifashe mu mayunguyungu, ni ukuvuga ukuboko kwawe gufashe ku mubiri wawe inshuro ebyiri, gufatiye ku rutugu kukongera kugafatira mu mbavu. Ni nako bakoze uwo muferege, maze amazi y'umugezi yigabanyamo kabiri, aca mu nzira ebyiri, ku buryo byabashobokeye kugenda muri iyo miferege ibiri bitabasabye ikiraro cyangwa ubwato, bagendamo n'amaguru. Byaranashobokaga kandi ko bari kuyobora amazi yose mu muferege umwe bari bamaze gucukura, ariko siko babikoze. Kubw'impamvu bahisemo kubikora uko babikoze, kubera yuko yari yo nzira bazaca batashye. Thalès ni ubimburira abanyabitekerezo cyangwa abafilozofi b'ibihangange babayeho bakanamenyekana cyane. Amateka amushyira mu gice cy'abanyabitekerezo biswe ababanjirije Socrate. Urutonde rwabo duhereye kuri Thalès kugera kuri Socrate ni Thalès w'Imire, Anaximandre, Anaximene, Pythagore, Xenophane, Parmenide, Heraclite, Anaxagore, Empédocle, Gorgias, Protagoras, Zenodere, Antifo, Prodicus, Deuseo, Leucippe, Democrite na Socrate. Uyu Thalès akaba umunyabitekerezo wa mbere w'umugereki wabayeho. Yabaye uwa mbere wahanuye ukubaho k'ubwira kabiri, l'eclipse du soleil, yabaye kwa 28 Gicurasi 585. Uruhare rwa Thalès muri filozofi imbonezabitekerezo turusanga mu gitekerezo yagize cyo kwibaza ikisanzure n'isi muri rusange bikozwemo. Thalès yatekereje kandi yibaza cyane kuri matière yaba yarabaye intandaro ikanibaruka ibindi byose. Ati ni ikihe kintu cy'ibanze fatizo kibarutse buri kimwe akantu ku kandi mu bigize isanzure? Mu ndimi z'amahanga icyo kintu cyahawe amazina atandukanye: arc,
nk'icyabanje kandi byose bikagiturukaho. Thalès yemeraga ko uramutse ugabanyije isanzure nk'uduce duto cyane kugera ku rugero rwa nyuma rushoboka, wasanga buri kantu rwose gasa n'akandi nta tandukaniro. Iki ni ikibazo abahanga b'iyi minsi bakirwana no gushakira igisubizo, bakaba barara amajoro bari mu kintu cyagenda ku muvuduko nk'uw'urumuri ngo maze bigabe mu isanzure bajye gushaka icyo isanzure ikozemo. Kuri we yumva ko icyo kintu matière azakibona muri za matière zigize ikintu. Ni ukuvuga niba wicaye ku ntebe, Thalès yemezaga ko ikintu fatizo kibarutse kandi kigize iyo ntebe azagishakira mu ntebe. Mu by'ukuri kugira ngo Thalès abashe kubona icyo kintu fatizo, yatangiye ashyiraho amategeko n'imirongo ngenderwaho icyo kintu kigomba kuba cyujuje. Kuri icyo kintu cyagombaga kuba gisobanuye ibintu bine by'ingenzi, ari byo gisobanuye kubaho, l'existence, impamvu yo kubaho n'ikibitera, gisobanuye guhinduka kw'ibintu, impamvu ikintu gihindukamo ikindi, kikanasobanura inyeganyega n'ukwinyagambura, mouvement, impamvu ikintu gihindura umwanya cyari kirimo kikagera ku ntera runaka, kandi kikanasobanura ubuzima. Maze ati niba mu isanzure hari ikintu cyujuje cyangwa cyifitemo ayo mahame ane, icyo kintu nicyo kintu fatizo. Maze asanga nta gushidikanya ko iyo matière ari amazi. Wakwibaza uti gute? Kuko urumva bitangaje. Yabisobanuye muri za ngingo enye tumaze kubona haruguru. Icya mbere, Thalès yabonye amazi asobanuye kubaho, kuko buri kimwe kiriho kibaho muri bumwe muri ubu buryo butatu. Iyo atari igifashe solide kiba ari igisukika liquide, bitaba ibyo kikaba umwuka gaz, mu byo bita mu gifaransa état solide, état liquide na état gaz. Ahita abona ko amazi yo yaba muri ubu buryo butatu, ari igifashe nk'urubura, ari igisukika amazi, ari umwuka nk'icyokotsi vapeur d'eau. Ati kubw'ibyo amazi asobanuye ukubaho uko yifitemo muri yo kuba yabaho muri buriya buryo butatu bwo kubaho twabonye haruguru. Kuri iyi ngingo amazi ababaye matière fatizo. Icya kabiri, amazi asobanuye guhinduka. Ati amazi yo ubwayo niyo yihinduranya, ava mu buryo bumwe bwo kubaho ajya mu bundi, ava muri eta imwe ajya mu yindi, igifashe, igisukika n'umwuka. Amazi arakonja akavura, yashyuha agashonga, akagira n'aho ahinduka umwuka. Uwo mwuka wakonja ugahinduka amazi nanone, ubundi bigakomeza bityo. Kubw'ibyo amazi yifitemo muri y'imbere ububasha bw'ihindagurika. Ubwo rero asobanuye ihinduka ry'ibintu, ubwo ni matière fatizo. Icya gatatu, amazi asobanuye inyeganyega, mouvement, kuko amazi yabasha kugenda yo ubwayo. Amazi yo mu migezi n'inyanja aba asa naho yigendesha yo ubwayo, mbese nta muntu yasunika ngo akore umuhengeri mu nyanja cyangwa ngo umugezi ngo uhagarare kwabuze uwusunika. Ati niba rero amazi yifitemo ububasha bwo kunyeganyega, nta kabuza niyo atera inyeganyega ry'ibintu byose. Kuri iyi ngingo naho amazi atahukana intsinzi, amazi aba matière fatizo. Icya nyuma ari cyo cya kane, amazi asobanuye ubuzima, kuko amazi ni isoko n'intandaro y'ubuzima. Ibinyabuzima byose, ni ukuvuga ibimera, inyamaswa n'abantu, byose bikenera amazi ngo bikomeze kubaho. Nta mazi byose birapfa. Muri make ikintu cyabanjije ibindi cyagombaga kuba gisobanuye ibi bintu: ukubaho, uguhinduka, inyeganyega n'ubuzima. Kandi amazi akaba yifitemo ububasha bwo kubaho, guhinduka, kunyeganyega, akigiramo n'ubuzima. Kuri we bitewe n'impamvu y'uko ibintu byose bikenera ubuhehere n'ububobere kandi bikaba binifitemo ubwo buhehere, aha yakoresheje ijambo imidite risobanuye ingano y'amazi mu kintu. Kandi imbuto iyo ari yo yose ikigiramo kamere y'ubuhehere n'ububobere. Ikindi kandi nuko iyo matière, amazi nyine, yitwikiriye muri y'ububasha bwo kunyeganyega no kwinyagambura. Iyo matière yifitemo ubuzima kandi ikagira na roho. Kubw'ibyo Thalès yageze aho yemeza ko buri kimwe cyose uko cyakabaye cyuzuyemo Imana. Hari n'ibindi Thalès yavuze bijyanye n'iyi ngingo y'amazi. Yagize ati isi ireremba ku mazi. Aha ni naho Anaximandre wamukurikiye yahereye avuga ko ibitara ari amazi yiyegeranyije cyane kugera avuyemo urutare, naho umwuka ukaba amazi yitatanyije cyane kugera ahindutse nyine umwuka. Aristote yafashe ibitekerezo bya Thalès abishyira mu nteruro eshatu: isi ireremba ku mazi, matière ifatizo n'amazi, kandi ko buri kimwe cyifitemo Imana. Thalès yafatiye anahera ku bitekerezo by'Abanyamisiri n'Abababiloni bari bafite imyemerere y'uko isi yabaye uko iruko ihereye ku mazi mbere na mbere. Kubw'ibyo ikiremwa fatizo cyabanjirije kikanibaruka ibindi ni amazi. Bitewe n'agace bari batuyemo wabumva, kuko hari igihe babonaga ibindi birwa bivutse bitewe n'ibirunga biba munsi y'inyanja, bakemeza ko ari ubutaka bwabyawe n'amazi. Kugira ngo wumve uburemere bw'ibyo yavuze, ibaze ese uramutse ukuye icyitwa igitonyanga cy'amazi cyose kiri ku isi, yewe n'udusigisigi twayo dushobora kuba turi mu ifu,
wasigarana iki kuri iyi si? Umbaze nkubaze, ese wowe urabyumva ute? Abandi se bo babyumvaga bate? Mu kiganiro cyacu gitaha, igice cya 3 icyazabwenge, tuzaza tureba Anaximandre, umwigishwa w'uyu Thalès, uko yabyumvaga ndetse n'icyo yemeraga ko ari cyo kintu gihatse ibindi byose bikesha kubaho. Iki kiganiro mwagiteguriwe na Elia Niyonshuti. Wibuke gukanda kuri subscribe.